Umunyarwenya wo muri Nigeria ari gukunda Rwanda cyane n'abanyarwanda bakamukunda, yasobanuye impamvu ari umufana wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ndetse n'impamvu akunda Rwanda. Uyu munyarwenya mu mwuga w'urwenya yitwa Dr. Kingsley, ariko amazina ye ni Ogbonabuchi Kingsley, akaba ari umunyanigeria ukomeye mu banyarwenya. Uyu munyarwenya ku mbuga nkoranyambaga mu nzenya akora akunda kugaruka ku Rwanda, aho akunze gutebya cyane yita umunyarwanda, aho yanahisemo kwitwa izina rya Ntakirutimana. Uyu munyarwenya ntasiba kwerekana kwa akunda u Rwanda, akanagaragaza uko u Rwanda rwateye imbere, agashimira ubuyobozi bw'u Rwanda by'umwihariko Perezida Paul Kagame. Aho mu rwenya akora hari naho ajya agaragaza ko afite nimero za Perezida. Uyu munyarwenya rero yasobanuye aho rukunda akunda u Rwanda rwaturutse, kandi n'urukundo amaranye imyaka ntabwo ari urw'ejo. Kingsley yagize ati, mvugishije ukuri ntabwo ari impanuka cyangwa amahirwe kuba nisanga mu Rwanda, naho zende umufana kandi ndacyakunda cyane Paul Kagame n'amahame ye. Uramutse urebye nka konti ya Instagram, niba bikubiye hatangirwa ibitekerezo, basanga ibyo nanditse mu mwaka 2020, imiyoborere n'ishyaka ryo guteza imbere u Rwanda bigaragaza ubwigenge nyakuri kandi bigatanga n'umukoro ku bindi bihugu bya Afurika. Uyu munyarwenya nubwo atari umunyapolitiki avuga ko akunda Perezida Paul Kagame kandi akamufata nk'umuyobozi w'icyitegererezo muri Afurika yose. Dr. yagize ati, ntabwo ndi muri politike cyane, ariko Perezida Kagame ni intangarugero. Ikindi cya kabiri, abantu bo mu Rwanda barashyigikirana kandi bakisanisha cyane n'amashusho nkora, kandi buriya nta kintu cyiza nko kubona abantu muhuriye mu byishimo. Niba bankunda nanjye ndabakunda cyane. Uyu munyarwenya abanyarwanda benshi baramukunda, aho batanahwema kubimwereka kandi nawe akerekana uko akunda abanyarwanda, u Rwanda n'ubuyobozi bw'u Rwanda. Uyu munyarwenya ari mu Rwanda aho aje mu iserukiramuco ryitwa Iwacu Summer Comedy Festival rizaba kwa 8/9 Kamena 2024. Iyi ni inshuro ya kabiri aje mu Rwanda. Ubwaheruka yari yaje muri The Upcoming Diaspora, aho yari yatumiwe na Jafeti Mazimak. Dr. Kingsley ubwaheruka mu Rwanda yishimiye bikomeye imiterere y'u Rwanda, yishimira uko bakira ababagana ibiryo byo mu Rwanda, anagaragaza ko yakozwe ku mutima bikomeye n'amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Yigiye ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali ruherereye ku Gisozi. Uyu musore rero ari mu banyamahanga bake bagaragaza ishyaka ryo gukunda ikindi gihugu kandi bakanabyerekana, bikageraho hari abamwifuriza guhabwa ubwenegihugu bw'u Rwanda.